stage nari ndikuriri kwa slow music songoma kubanda gatu vikanye kenshi cyangwa uhogoza nzikuru mu rapeli yaje bite je ndi miriti talent Wanabikicha music yao So, urumva naririmbye natinze ndetse ndangije ndana rapping nana muvinga stage french nana gerageje no kubyina isho ya gatatu uyu habonye gute huye ni kwa kundi tuhazi harukuntu nyine batazi kwirekura mu muziki ariko ndirimo nange nari natoranyije zari zijyanye n'abantu babihuye kubera rinite so nagombaga kubaha kuba umuziki w'Imana no kwatinga flash Musanze izo naririmbye izo ndaririmba rubavu so abiterwa no na public so ubu ngubu naririmbye love urumva bagomba kumva amagambo arimo nagariza ndirimo tusimbuke abizayo ko nagariza ndirimbo so ariko ninjye muri hip hop time bizaba rebende bi umwe mwana wavugisha ukuri ya ufite amahirwe yo gutwara no kumaguru ndafite cyane urakoze cyane